turagusengereje none ubu turishimye mukirengeje torisha. Abavandimwe rero nk'uko muri kubibona Gakwisi twamukundaga akaba yicibishije ni nta kundi ubwo Nyagasana mwakira mushyire mube ubwo Gakwisi we Imana idufashe twagugeze amahoro natwe turacyakubwira tujyana gusimbura Imana itujyane bigeze mu ijuru amahoro abavandimwe mu ntakugendera kandi igere ikanasitaye usanga mu mahwane turamubuze napana mukundaga yagiye ariko ntabwo nyine rwose kwihangana muvandi nasubira byagenda rwose mwihangane nta kundi nyine ihangane nyine uko bigenda nyine none umuntu agusigire akantu yewe katutari kure ibintu bigare byacu sharifa batugende nta kibazo muvandi cyokora mfite abavandimwe nubwo nagize ibyago natugurije ariko ubona yimba nyabonye nayimba ndayabonye rwose ariko nta mbaraga mfite umubiri wose. Kiri kumva mu nzira nimbe basi n'ihene niba wareba ndumva ntangiye kugiramo ubwoba hano iranze irimo abazimu ntayo nsubira mu pasiteri atahageze ubwo reka muhamagara amanza azi. Halo pasiteri tuvugana cyane pasiteri rwose nagize ikibazo. ni ikihe? Ni ikibazo giteye ubwoba ahubwo ikibazo ubwo kimeze gute? uzi wa muntu wacu wapfuye nyine uramuzi witwa Gakwisi? Ndamuzi cyane gusa twanamukundaga. Ari kuntera buri segonda yambujije amahwemo. Mwino rwose ndaza mwirukana aka kanya. Pasi rwose ihangane uze rwose unyirukane Gakwisi arandimbeje n'inzu sinyisubira mutagize. Naribi nandi muganda yarusa nagiyemo ariko ndaje aka kanya kose. Pasi banguka rwose. Sawa. gusa ndakubwira ujyayo wenda kwizeye pasiteri ntabwo ajya abeshya n'abakira epfo tugiye ntabwo ubuzima wahanga tugenda nanjye ko tuzamuka nta kibazo Uwiteka akora byose. Yumva umutima utari kunsha uriya muzimu yampabuye gusa wowe genda numwice
uze kuza rwose ungire pasi ndakwiye. Yesu yaravuze ati ntugatinye ntimukagire ubwoba. Pasi oya pasi genda n'umwicira muzimu uragukumva kandi gende nukunyuzaho Yesu akora byose. pasi urakoze rwose ngereka mbe mpunze pasi genda uwo muzimu n'umwicira tazi namuniga gwe namutwanyaguze namufashe mu rwa tunanize utari wapfa muzimu utari wapfa muzimu mwese nari ayubusa kabisa nari ubuntu menshi karagaramuramo nicyo ndamubwira ku gikoka ariko kanye ndamutuburira nabo uratubuye batesha pasi ubigenze umuzimu ndamwishe mu izina rya Yesu ndamwishe arapfuye birarangiye Yesu inzo usigaye kabisa asigaye n'Imana gusa amera rwose ahubwo himbaza Imana. pasi n'uriya muzimu mwinshi ndemera nanjye pasi rwose urakoze kubona wishyura muzimu ndamwishe kabisa arapfuye umuzimu ubu yagiye agiye nabwo azajya mu ijuru urakoze cyane rwose Yesu akunda ibi ubu njye kuryama nta kibazo cyane ibyo kuryama nta kibazo. What do we have this? ariko ubutuzi bwanjye buranunze we Jesus! baramuntu akeme umuzimu kiriya kintu nazagenda kicana ibyo mu muryango wabo hasi undi buma yangahe koko tumayina menshi aya ndayakoreho ndayakinye rwose ahubwo reka nitari kitanagenda kongera akagitera kikunya kikagaruka kabisa ntabikanyure hano umuzimu yamwishe yamugemuye yamurangije bene bose urangiye kuryama munsi nananiwe karura umuzimu wanangiye yapfuye yagiye kuzimu yasanze abandi bazima simukodesha bahinzi mwiberemo y'ubuntu cyane rwose nta kibazo ntacyo ndi umutagiri nta kibazo murayikorera udusuku gusa dore hano ruguru ndani hafi rwose inzu ni y'ubuntu iyo mukagenda mukirebera mugenda inzu ni mushaka munayiraremo nta kigeri ariko uramutaje ariko nanjye uvuga ko aduhaye inzu nta kibazo niyo yagukubita ukava hano niho muze njye kubera iki nta kibazo twikoze ako nanjye turajyana njye kuyireba urabe inzoga irahari tugenda tuyirebe rwose dore inzu ngiri iranakinguye abantu bo mu cyaro baracyaba tugenda tuyirebe yewe data we nziza kabisa abantu barajyana
tubana muri Korodire batwara muri Korodire ahubwo Imana ibintu ahubwo turetunyesha tuve twicaye rwose kambe basura kabisa nawe uri gusura ariko ibintu ari byiza kabisa ariko tubibana Yewe, namweza aho burakamwa. ubwambere nari mbonye inzu y'ubuntu n'ubwambere rwose Ntabwo ari inzima, ntabwo ari inzima. yesu we Tunyirwa na rezame.